ariko aho ngaho reka nkubaze ndumva gize akabazo k'amatsiko ko kuri ya mwana n'Imana yamwishe n'Imana n'uyu munsi abapfa n'Imana ibica wivugura abandi zibishwa nande kuko buri muntu uriho wese hari ibintu bitatu bakunda kuvuga abantu ariko nitwe tubihimba ngo hari ikizakwica umunsi uzapfa aho uzapfira ibi bintu bitatu iyo bihuje ntushobora kurara nakuye ko ufitanye litige n'Imana ufitanye litige n'itorero kandi litige na y'amadini oya nta yitari y'amadini baho yose bazengwe n'amadini niyo wemera zengwe n'amadini urumva iki kabiri cyose umunsi w'imperuka impamvu nkwiyamakuza kuvugaho nuko ushaka kutana wemera nuko wemera ubireke ariko gusa wumeko umunsi w'imperuka se urumva hari uburyo mwemera ariko byo kuvuga ngo ni umunsi uzaba mu gihe runaka utemera niwo mvuga yo ngenda wemera rero hari ikintu ushaka ndariye kubaza ukarukitwa kihorere rero twikomereze Imana yarujije abantu gusahura bagiye mu ariko sinibaza ku Imana ibuza abantu kurakara no kugira umujinya ariko yikabigira mbese uri kurakara abo yabujije se ntibarakara abo yabujije ubundi ntibarakara barabishoboye kutarakara ese kuki yo ibikora ariko Imana yagutwaye iki Icyumba cy'ibitekerezo TV aho tuganira ku iyobokamana ubuzima inzira y'inzitane ndetse n'ubuhamya kurikira Icyumba cy'ibitekerezo TV turabasuhuje mwese aho muherereye mukomeze kugira amahoro y'Imana uyu munsi tugiye kuganira ku bintu bitandukanye nk'uko mubizi ariko cyane cyane mu bigendanye n'ubundi n'iyobokamana iyi rero ni Icyumba cy'ibitekerezo TV ndetse na Ziraziritse TV mukurikiye kuri screen zanyu mukaba murimo kureba umuvugabutumwa cyangwa se umutumirwa wacu witwa Kwizera Valence akaba ari tugiye kuganira nk'umuntu n'ubundi w'umuvugabutumwa. Aha rero reka munyemere mbanze musuhuze numva amakuru ye yiriranywe uko amerewe hanyuma mbongo kuzana no dutangira ikiganiro cyacu. Ndagusuhuje rero. Urakoze cyane ndabasuhuje akurikiye zicano zo nguko muvana yazivuze ndabatahije harace n'iminsi tutaganira bite n'impamvu zitandukanye z'ubuzima bwo mwisi nimukomere cyane nanjye ndamahoro ndashima Imana ubw'umwami Yesu ankunda ndamahoro. Okay, ubw'umwami Yesu agukunda uri amahoro cyane rwose. Hanyuma rero ngiye mwumva uri inyuma ya kamera nitwa Emmanuel Nshimiyimana akaba ari ngiyewe ugiye kuba uyoboye kino kiganiro ndimo nganira n'umutumirwa wacu. Hano rero nyemerera Ziraziritse tugiye kuganira ku magambo ari mu gutegekwa ka kabiri ibice byaho bitanu ku murongo wa 9 hanyuma reka maze musome nze nkubaza ikibazo hanyuma nze kureba ko usome rwose waba wariteguye bihagije uburyo bwo gusobanurira abantu badukurikiye umurongo wa 9 rero hakavuga ngo ntukabyikubita imbere ntukabikorere kuko Uwiteka Imana yawe ndi Imana ifuha mpora abana gukiranirwa kwa base nkageza kubuzukuruza n'ubuvivi bw'abanyanga. Aha ndumva ari abanyanga atari abanyaga cyangwa bagira batena bw'abanyanga kwangana ntago ari abanyaga wenda byo kunyaga umuntu yego. Aha rero ugikunda kunshinja ko mbaza ikibazo kirekire tukaza kukigeraho ngo wabyibagiwe igisubizo ugatuma nyibagira. Reka uyu munsi reka noneho nyigire kigufi hano muri aya magambo yose dusomye ndashaka tujye kuganira ahangaha havuga ngo mpora abana gukiranirwa kwa base nkageza kubuzukuruza n'ubuvivi bw'abanyanga nako gashyiraho bw'abanyanga Imana ariko ngewe aho ngendereye cyane nyine ndashaka kukubaza Imana y'amadini cyangwa se Imana ya Bibiliya Imana ihora gukiranirwa abana kwaba ihora abana gukiranirwa kwa base ikabihora abana babo yego. Hari n'abantu doretse kuganira bakavuga batari ko iyi Imana y'amadini umuntu ambwiye ngo mu kintu kimwe gituma yanga Imana y'amadini ngo ni iki kirimo n'umuntu mwaganiriye arambwira ati ni gute ngewe nakora icyaha hanyuma umwana wanjye akazakizira Imana ikazagira gutya ikaza ikakimuzisa. Ndavuga naramuvuga butumwa tujya tuganira uwo ngo tuzabiganira hanyuma azabishyiraho umucyo cyangwa se nawe azabituganiriza kuri ijambo ry'Imana nyine ribivuga. Uwo muntu se ni muntu kibundi uyu ni umuntu yemera Imana ariko akemera Imana yaremye isi n'ijuru ariko akavuga ati ariko hari ibintu najya muzaho n'Imana y'amadini ati mw'iki kintu cy'ubwacyo kindya mu Imana y'amadini avuga ko imeziti Imana y'amadini ni iki ihora abana gukiranirwa kwa base imeziti yo Mana. Noneho nyemerera ngo utume kuri uwo muntu turaganira dukoresha Bibiliya ndabizi ariko tutatwinjira muri Bibiliya uzabwire uwo muntu uzamubwire ngo iyo wita Imana y'amadini icya mbere nta Mana y'amadini baho yego
ntayibaho ahubwo yashatse wenda imana ivugwa n'amadini wenda ariko niyo mpamvu yabyise y'amadini n'ubundi misiyo y'amadini n'amatorero nubwo ntayo nashinze cyangwa atashinzwe impari ariko yarabereyeho kubwira abantu imana kumenyesha abantu imana uwo muntu ugenda gusa nibyo Paul avuze mu garuka wa Korinto ngo icyo mwanditse ngo icy'imana itamenywa sabwira umuntu ngo iyo wita imana y'amadini niyo yaremye isi n'ijuru asabanza cyangwa cyemere ariko iyo yita imana y'amadini imana ivugwa n'amadini niyo nyine yemera niyo yaremye isi n'ijuru yego icyo kirarangiye hanyuma icyo tuganiraho nyirizina rero guhora abana gukiranirwa kwa basi yego uzanamubwire uwo muntu azasoma igitabo cya Ezekiyeli 18:20 yego Ezekiyeli 18 Ezekiyeli 18 ntabwo ndi kuko ndakubwira umurongo wa 20 no kugira nyine ngo abyumve neza kuko azakurikira kino kandi si uwo muntu turi kubwira kuko n'abadukurikiye bose n'abandi bakunda Bibiliya bakunda iyobokamana cyangwa bakeneye kugira ibyo bamenya bibaza n'iki kibazo aho haravuga noneho ngo gukiranirwa k'umunyabyaha kuzaba kuri we ko niko havuga nacyo zabisoma bireba ariko no gukiranirwa k'umunyabyaha kuzaba kuri we yego ntabwo nyine umva hatandukanye ariko yego ariko ntabwo kuzaba ku mwana we yes ndi kumusubiza byose urumva ko hari ikindi gisubizo muboneye aho katujye mu kiganiro nyirizina rero yego muvandimwe rero n'abandi badukurikiye babanza bamenye ibi bintu bibiri ndagira ngo batandukanye ibi bintu bibiri icyambere ibihano by'Imana izahana abantu munsi wa nyakwirezo bya byose icyo nicyo cyambere n'ibihano abantu bahura nabyo mu isi gutandukanya ibihano Imana izahana ku munsi wa icyo twita umunsi w'imperuka n'ibihano abantu bahura nabyo tukiri mu isi mu buzima busanzwe n'ibihano abantu bahura nabyo tukiri hano mu isi mu buzima busanzwe mu mibereho yacu mu isi kuko duhura n'ubuzima duhura n'ibihano hari ibyo twihana ubwacu hari ibyo duhanwa n'amategeko y'ibihugu turimo hari ibibazo duhura nabyo turimo ibi bintu rero ndagira ngo nkwibutse ahantu nabwo ntari busome ariko iyo nkuru nzi kuyizi ahantu uzi ko turi inyuma ya kamera twashatse no kuyivugaho ahantu Dawidi yasambanye asambana nka Dawidi ku giti cye ariko birangira umwana apfuye abantu benshi bakibwira na Mukawuriya abantu benshi bakibwira ko uriya mwana yapfuye kubera icyaha cya se ariko ntabwo ari byo ibi nibyo nivuze duhura nabyo mu buzima busanzwe bwo mu isi ntabwo yapfuye se kubera icyaha cya se ntabwo ari cyo yaziraga buriya ahubwo yapfuye kubera imbabazi z'Imana cyane cyane ko uriya mwana nta cyaha yari afite yagiye ari umuziranenge Imana yabwiye Dawidi ngo iramubabariye Natani iramuhanuriye ngo ubwo wihannye icyaha cyawe gikuweho ariko umwana muzabyarana ntabwo azabura gupfa ariko aho ngaho Imana yishe uriya mwana kubera ko uriya mwana yavutse mu buryo bw'ubusambane mu buryo bw'ibyaha niyo mpamvu Imana yishe uriya abana bavuka muri ubu buryo bose barapfa muri iki gihe ntabwo bapfa muri impamvu yapfuye rero uriya yapfuye ari kashe Imana iteye ku mbabazi yagiriye Dawidi yanga bazasuzugura uriya rugo yanga bazajya baza aho n'umwana akina bakaryana inzara ngo dore cya cyana ngo Dawidi ngo asambana ako gasuzuguro k'Imana yangaga yarihe Dawidi imbabazi totaluma zose ngo n'inkovu zikabyita inkovu n'inkovu z'icyaha zishire uriya mwana yari kuzasigara ari inkovu y'icyaha ariko aho ngaho reka nkubaze numva agize akabazo k'amatsiko kuko uriya mwana n'Imana yamwishe n'uyu munsi abapfa n'Imana ibica ubivugura abandi se bicwa nande mbese abandi bicwa nande none se Imana ubwo rero utumye nongera urushaho ntituhindure content ariko yego ariko se urujijo ufite hari naho mperutse kumva umuntu ejo bundi hari umuntu wavuze umuntu yapfuye afasha ngo ariko ngo urupfu ruramwibye nde hari igihe umuntu afasha ngo Satani ngo iramwibye ziriya mvugo zacu ku rurimi ntabwo ari zo urupfu rumwibye nde uko zanarize yabyo uva ko rumwibye nde urupfu rumwibye umuryango we ngo Satani Imana niyo Bibiliya ivuga ngo yashyize umwuka mu muntu ahinduka ubugingo buzima niyo yonyine igira ubushobozi bwo kuwukuramo hanyuma nta kindi kinyabubasha ku isi nta Satani nta muntu nta badayimoni nta kubisasi ni bifata umwuka nta mbunda se none se abantu ko baraswa imbunda inyura mu mutwe w'umuntu Imana igatwara wa mwuka mushyize none se babajura se baza bagahonda umuntu inyundo none se abo bahonda inyundo bamwica mu bushakashatsi barabajura ntabwo baba bishwe ntabwo se babonye bahonda inyundo ntibapfe ntabwo wigeze ubona nabo barahari urwo rupfu ntirubahitane nta bantu usanga imodoka bagasigara ari ibisenzegeri nta bantu imodoka zigonga ntibapfe nta bantu basangira uburozi ari batanu agapfa batatu barahari babiri bagasigara Imana niyo iba yemeye ko wa mwuka ugenda nukomeza muri rurahindura content
tujye mu guhora abana gukenega kwa basi. nubwo turi buyihindure wenda karaba kari kukuri, ariko wenda sinshaka ko tuyihindura, ngaho mbaza kamwe kuri ibi, ariko wenda ibyo tuzabigira content wabyo, tuzavuge ngo ninde wica. Sinzi ko uzabyita n'ubyo ushakisha, mfite uburyo nzabibaza, ariko abantu badukurikiye hano ndumva bagiye mu rujijo. Ubwato bujya buroha muri ya nyanja muri Mediterane bajya mu Burayi, ujya ubwumva abantu 440 bakarohama bose, atari bwa bundi bwa Titanic se. Oya, muri iyi minsi abantu bajya mu Burayi mu buryo butemewe. Okay, babandi bajya baca, noneho ubwato bukaroha abantu 400, abatabazi bagatabara 30 bakarokoka, ikibuga 30 nabo badapfa. Simbizi impamvu Imana wenda hari ukuntu baba bazi koga, reka da baratabarwa nabo, ahubwo Imana yemera ko ifata umwuka w'abantu banaba. Reka mbisoreze ntagera muri byinshi. Imana yaremye isi n'ijuru, yashyize umwuka mu muntu w'ubugingo akabaho, ni nayo ukuramo yonyine. Nta kindi cyabasha gifite ubwo bushobozi bwo kuvana umwuka mu muntu. Wa muntu uvuga ngo nge nzakwica kandi koko akazabikora akakwica, koko kwica se bigakunda. Umuntu wica undi wavuga ngo nzakwica kandi koko akakwica, hari nyine hari confusion nini, ndabyumva ndabyemera, ariko iyo koresheje icyo akoresha yica, Imana niyo ifata umwuka wayo ikawujyana. Ituma Imana ibyemera igahuza nawe, niyo yakisubiriza. Uko nubwo mvuga ngibi akaza akakwica akati kandi ngiye ndakwica, akagutega igico kandi akakwica icya mbere aza buriya abahuje kukubwira ashobora ko ari umunsi n'ubundi Imana akubariye, uko buri muntu uriho wese. Hari ibintu bitatu bakunda kuvuga abantu, ariko nitwe tubihimba, ngo hari ikizakwica, umunsi uzapfa, aho uzapfira. Ibi bintu bitatu iyo bihuje ntushobora kurara. ngo iki bisubiramo twumve. Ikizakwica, umunsi uzapfa, aho uzapfira, naho uzapfira. Ikizakwica, umunsi uzapfa, naho uzapfira. Ibyo bintu byombi nk'uko ari iyo bihuje ntushobora niyo byagenda gute. Burya impamvu twavuze ngo barya uburozi 5 bagapfa 2 bagasigara, bya bintu bitatu haba habonetse nka 2 cyangwa 1, ntibihurire byose. Burya n'umuntu yiyahura akanywa imiti ariko bakamuha amata akabaho, ibintu bitatu haba hari kitahageze uwo munsi. Ubwo wenda yarageze aho azapfira, n'urugero wenda nikizamwica ariko umunsi atari uwo, cyane cyane umunsi. Ubwo bikaba bihuye, navuga ko byaba bihuye na bya bintu bitatu bapima kugira ngo bamenye ko umuntu yapfuye. Ntabwo byo mbizi bapima ngo sinzi byari, ariko usije turi ariko bice ko tumyoka Imana twebwe. Ndashaka kukubwira ko nta kinyabubasha kiri ku isi gishobora gukura umwuka mu muntu Imana itabyemeye, niyo ufatika ubika kuko ni niwe yawushyizemo. Ibyo bintu reka nkwereke, tuzabiganira ibyo bintu. Ntacyo abadukurikiye menye ko uzagira kuko kumbwira ko umuntu agambira kukwica akakwica bigakunda ugapfa, wowe ukaza ukavuga ngo icyo gihe ngo ubupfuye kuko Imana yabyemeye, ngo ubwo iba yemeranyijwe n'uwo muntu ibyo yakoze, ngo bigahurira na koko ugapfa. Nidutinda kuri ako kantu, ibyo kuvuga birahari. Turavuga kuri Yuda wagambaniye Yesu, cyangwa Yesu bitewe n'uko abantu bavuga. Hari ahantu Bibiliya ivuga ngo Yesu ngo yakase umutsima bari kurya, akoza mu isosi aramutamika, niko birivuga. Yamaze kubwira undi mwigisha ngo uwo ngiye gutamika umenye ko ari we. Ariko Yuda mbere yuko atamirira no ntago no kugambanira Yesu yari afite, ahubwo biravuga ngo akimara kuyitira ngo Satani yinjiye mu mutima we. Ubwo rero ni Yesu watumye Satani, Yesu natumye Satani yinjira mu mutima we rero. Ariko biriya bintu none se ko ninda hagombaga ko ugambanira Yesu byanze, biriya bintu byateguwe Yuda adahari. Biriya bintu bite niba ari njye kuba mpari, niba ari wowe bari kuba uhari, ariko hagomba kuba akagambane k'umuntu umugambanira akamutanga, kandi byateguwe byari byarategura aho tutazi. Nk'uko bivanga inama yo gutegura umuntu, ijuru ryarayiteguye yo gucungura umuntu, ryari teguye riramucungura nyine ribigeraho. Yuda yagombaga kuboneka akagambanira Yesu, akimara gutamira iriya nogo Yesu yamuhaye, ngo nibwo Satani yaje mu mutima atari ko wariye amafaranga kwagurisha uyu muntu. Yuda arabyemera, ariko byagombaga gukorwa kugira ngo Yesu agomba kuboneka umugambanira, abagomba kumwica, aho bagomba kumwicira, umunsi wo kumwica. Ntabwo byari gunuka biriya bintu. Numva aho ngaho, ndumva tuzabigira content ukwayo. Tujye muri wasanye kubivanga wa mugani wawe, aho hantu misemo gihe byinshi ubyandike byose, ariko ubwo tuzabiganira kwa. Hanyuma rero Imana yavuze ngo ntimukabyikubita imbere, yabwiraga Abisirayeli amategeko yo kudasenga ibishushanyo bibajwe
cyangwa bibumbwe. Ibishushanyo birabazwa cyangwa bikabumbwa, ariko ubu noneho hari uburyo bwinshi babikora mu byuma bakanasudira na za ponseze na za bagete, bagasudira igishushanyo kigafata. Icyo gihe hari ukubibumba no kubibaza mu biti. Niyo ngo ntimukabyikubita imbere, ntimukabikorere, kuko nimubikorera nzarakara mu ntera umujinya, kandi icyo cyaha nzagihora n'abantu. Ndi Imana ishobora kurakara nkageza no kubuzukuruza abantu. Aha rero tujye mu bintu bibiri navuze, guhanwa ko umunsi w'imperuka. Niba wowe utanawemera, nzi ko uri umumekota kuri Bibiliya nubwo uyivugaho, nakuye ko ufitanye litige n'Imana, ufitanye litige n'itorero, na litige na Bibiliya y'amadini. Oya, nta yitari y'amadini ibaho, yose bazanywe n'amadini, niyo wemera azanywe n'amadini. Urumva iki Bibiliya cyose umunsi w'imperuka, impamvu nkwiyamakuza kuvugaho nuko ushaka kutanawemera. Niba utawemera ubireke, ariko gusa wumere ko umunsi w'imperuka se umva hari uburyo mwemera, ariko byo kuvuga ngo ni umunsi uzaba mu gihe runaka utemera niwo mvuga. Rero ngenda wemera rero wo guhanwa kwa nyuma n'ibihano byo mu isi. Bino Imana yavugaga ni ibihano byo mu isi bisanzwe, kandi nayo siyo ibihana hanini, kuko ari byo natwe twirunduriramo. None naguha urugero kuri umwana wa Dawidi wapfuye, ariko Imana yagira ngo ibabarire Dawidi. Abadukurikiye bazasoma igitabo cya Yosuwa ibice 7 ku murongo wa 5, bazabona ahantu umuntu umwe yibye akora ibintu Imana yababujije. Yego, amaze kuyikora hapfa abantu ngo abagabo b'intwari 36. Aba bantu bapfuye ntibari bazi icyo bari kuzira, bararashwe mu rugamba, ariko hari umujinya Imana yagize wuko umuntu umwe mu Bisiraheli yibye, yakoze ku byashinganywe, kandi nyiri ukubikora uwo mwanya ntiyapfuye, yaje gupfa nyuma, ariko nawe yicanwa n'umugore n'abana manza na bene wabo hari, hanyuma bakaba ari we wibye. Ibi rero niho nakubwiye ni ntabwo ari igihano cyo ku munsi w'imperuka. Ku munsi w'imperuka hazakora ijambo ryo muri Ezekiel 18:20 ngo umunyabyaha azazira icyaha, umwana ntazazira icyaha cya se. Ibi Imana yavugaga ni umujinya ijya igira mu isi bitewe n'ibintu, kandi si n'Imana ndabishyiraho yonyine, n'amategeko y'ibihugu. Ibi bintu ibihugu byose uvuga ngo igihugu kimwe usanga nayo ajya ahuza nabyo. Uzi ko nizeye kukubaza nyuma ya kamera ni uramutse ubu hari ikintu wakora leta ikagufunga ikagukatira burundu, ukimara kujyamo abana bagatangira gusarura kuri cya cyaha wakoze, ibyo senseroma ntaho wabihungira n'imiryango yawe na so na nyoko niba bahari. Ubwo se nibwo buryo uba noneho nibwo buryo Imana ibirimo guhora. Ni Imana yavugaga, yagaragaza ko hari ibyo dukora n'abana n'imiryango n'abaturanyi bakagira ingaruka ku cyaha wakoze, ariko utari wajya kure. Wabonaga ko ari nari nimo gutekereza, nabonye ko hari akantu uvuze mvuga bikagucara igihe ukajya handi hantu kure cyane, kubera uruva ntekereje ibintu uri kuvuga, natekereza bigahita bituma ntekereza ibindi bintu. Nk'ubu uvuze ku bintu ngo y'Imana igize umujinya, sibyo? Ukanya bivuzeho navuze ushobora kuyitera umujinya ikarakara, ariko imvugo ndi gukoresha, ariko Imana n'ubusanzwe igira umujinya. Oya, Imana ntabwo igira umujinya, ntabwo igira akara. None ucyagira nayo n'indi content. None se vuga ngo ntabwo ugira akara, ni ibintu dukora bitugiraho ingaruka. Irarakara igira n'umujinya. Reka ngendere gutyo kugira ngo nkorohereze, kandi nkubwire mu bintu by'iyobokamana niba kujya utekereza ibintu narijye kukubaza ku by'umushinya wabonase kuvuga. Reka tuvuge rero, none urabimbuje uhora abana gukirirwa kwa base. Oya, uwo mushinya waruvuze giye gutunota ahantu Imana, ahantu waruvuze ngo Imana ngo byatumye igira umushinya igira iti, none urabimbuje mbireke ko warubivuze. Ubundi ugize analyse y'ibintu y'imiterere y'Imana, ntabwo Imana n'akantu nashatse kwifashisha, ntabwo Imana igira akara cyangwa igira umujinya uko twashira twese. Oya, Imana irakara guhorana imbabazi. Noneho rero wowe bigaragara ko birute isoma neza, kandi bona afite imiteguro wayo, kandi Bibiliya bivuga neza ko Imana irakara. Imana igira umujinya, irarakara, irica, igira kamere zose. Ubirakara cyangwa itarakara, reka tubyihorere, reka tubone nayo kwirakara, reka tubikomeze. Irarakara igiye kukubaza akantu gakamere, irarakara dukomeze. Hari ikintu ushaka ndariye kubaza ukantu kitwa kwihorere rero. Twikomereze. Imana yarujije abantu gusahura bagiye mu ariko sinibaza ku Imana ibuza abantu kurakara no kugira umujinya, ariko yikabigira. Mbese uri kurakara, abo yabujije se ntibarakara? Abo yabujije ubundi ntibarakara, barabishoboye kutarakara. Ese kuki yo ibikora, ariko Imana yagutwaye iki? Kora ibyawe, kora ibyiza yakubwiye, ariko kanikomereza ahangaha. Urabona ko icyaha cy'umuntu umwe yego nta nubwo ari gishobora, ahubwo kizana ingorane mu muryango wose no mu baturanyi.
mpamvu twari dukwiye gukora ibyiza tukabana neza tukareka ingorane n'akaga n'ibyo birakaza Imana bituma inarakara kuko kizana ingorane mu muryango wose. Noneho rero ngereka nkubwira aka kantu gato nyihangana vuga akantu gato cyane nta kibazo n'abandi barabizi nawe urabizi. Kera nagiye n'abamusirikare yego mu gisirikare cya mbere ya jenoside ariko ntago ibyo nabyumvishe ubivuga ahandi ariko ntacyo nakavuga akantu ushaka kuvuga gusa mu gisirikare cya fari kera mu kwiga muri teori mukijya abaturage babakuramo igisivili mu basirikare hari interuro batwigishaga tukajya duhora turepeta buri mwanya ikakwinjira muri wowe kandi kuko nyuma mu rugamba naje kubona ko iyo nteruro ari y'ukuri. Yabaga iri mu Gifaransa yaravuga ngo la faute d'un seul d'entre nous, la faute d'un seul ry'umwe ry'umuntu umwe ryinjiye muri twe entraîne la mort de tout le monde, entraîne ryinjiza urupfu le monde de tout le monde rw'abantu bose. Hari bavuga ngo ture poroto ture kompanyi ture batugakomeza gutyo bavuga ngo rishobora kwizana urupfu wakwicije poroto yose mu Kinyarwanda ongera usubire neza umuntu umwe muri twe ikosa ry'umuntu umwe yego ryicisha bose. Iyo yari aka principe ko mu gisirikare kuko mu gisirikare bashaka gukora ereri uri umwe ibatayikarangira yose kandi ukoze ikosa uri umwe ushobora kuyoba wowe uri umwe ukaza kuyobya bose. Ushobora kurekura isasu bitari ngombwa ukagaragaraza aho muri mukarangira mwese yego. Iryo jambo la faute d'un seul d'entre nous entraîne la mort de tout le monde ikosa hari uvuga ngo une faute commise par byagiraga imvugo ebyiri muvandimwe icyo mvuga nibi rero nibyo Imana yabwiraga abantu ntimukabyikubita imbere muzambabaza umubabaro nzagira ushobora kugira kubuzukuza abanyu yabivugaga ifite imbabazi nyinshi zirenze igipimo. Ingero naguhaga ni ikosa ry'umuntu umwe ryagera ryicisha benshi akandi yibyo ari umwe habanza gupfa intwari 36 nyuma haza gupfa umugore we n'abana akandi yibyo ari umwe. Mu gitabo cya mbere cya Samweli ibice 18 ibice 4 mu rwa 18 uzasangamo ibyaha by'abana bitwaga Eli ngo bajyana ikintu ngo kimeze nk'ifurushiti ngo cyamenye niba arabiri ngo kingobe niba ebyiri niba eshatu bagatikura mu bitambo bitetswe biri kubira bakarya inyama mu bintu by'ibinyama. Uzi ko icyo kinyanga cyaje kuzatera urupfu rwa Eli. Hari amakuru bamuze no ku rugamba bagiye kurwana iki cyaha cy'abana cyatumye n'isanduku y'Uwiteka inyagwa. Akumanwe uri kunyumva icyaha cy'abana biba inyama ngo bajye basambana naho ngo muhema yibona ngo bakasambanira cyatumye isanduku y'Imana inyagwa. Bafite barayijya la faute d'un seul d'entre nous ikosa ry'umuntu umwe muri twe. Abantu batwumva bitonde utazazana ikosa mu rugo rwawe mu musozi wa muryango wawe ariho wabiteye. Ntabwo navuze rero mwibyikubita imbere mwibiramya muzambabaza n'imbabara bizagira ingaruka ku muryango yanyu. Bishobora kuzambaza no kwiza no kubuzuku ariko ntabwo ari igihano cyo kurimbuka bwa nyuma. Ni ibi byo mwisi Imana ashaka kuvuga. Numva ko isanduku yaranyazwe abantu baza abahungu ba Eli bombi bitwa Hofuni na Finehasi barapfa abo bagomba gupfa nibo bakoze ibyo binyanga. Noneho bazaniye amakuru Eli bayamubwiye kuvuga amacumu mu Kinyarwanda cyanyacyo. Eli ngo yari umunini ngo yiremereye ahita hanuka ku ntebe gwingazi arapfa. Umwana umukazana we abarabyaye inda itari yakageze igihe kubera amakuru yumvise isanduku yanyazwe ahita abyara n'umwana mwita izina ribi ngo ryitwa Ikabodi ngo byava ngo icyoro cy'Imana gishyizwe ku Isirayeli. Byose biturutse kuki haje amazina mabi mu gihugu. Eli arapfuye bitari ngombwa isanduku y'Imana iranyazwe wera ibyaha ikosa ry'umuntu umwe. Narangiye abantu baza ibya mbere ni Yosuwa bice 5:5 ahavuze ni igitabo cya mbere cya Samweli ibice 4 mu 18 mu gitabo cya mbere cy'abami ibice 12 mu 10 bazasoma inkuru twa Yerobowamu mwene Nebati wa mugaragu wa Salomo. Imana muvuze ijambo ribi bavuga ngo kuko ngo nzakuraho umuryango wa Yerobowamu ngo nzaheha ngo nkuko umuntu aheha amazirantoki. Iri jambo n'injye urivuze Bibiliya yavuga ko akunda vuga. Umvise twaguriye muri yazina mu izina nyandagazi iyi niko niko handitse ngo nzakuraho ngo mpanagure ngo nkuko umuntu aheha amazirantoki. Ngo niko iyo umuntu aheha amazirantoki areba neza ko ahakesheje arinjuzana n'udutaka cyangwa ivu kera bashyiraga hivu mbese uhakikisha ko ashizeho. Imana avuze ngo niko izagenza umuryango wa Yerobowamu kubera ko yahemukiye Imana
niyo azana ibidagoni ibigirwamana ateka Abisiraheli kubiramya. ubwo vuga ngo yaba Yerobowamu n'umuryango we wose yarawuhanaguje nk'uko umuntu abigenza uko navuze. yego icyo ni la faute dans le temps, ikosa ry'umuntu umwe muri twe. Mu gitabo cy'abami ku ngoma ya Hamu igice ntabwo nutse neza hano ndaza mu bice 2 murongo wa 10 mu bice 2 bice 10 murongo nta mpyuse neza Ahabu Imana yabwiye umuntu ngo yica abana be 70 babasanga hamwe barabica bazira ibyaha bya Ahabu kuko Ahabu nari mu bantu batumye Isiraheli ihura n'akaga gakomeye. Ndashaka kuvugana iki muvandimwe rero, twese nge nawe twenda kugera ku musozo yes twese abatwumva ngewe nawe abatwumva abadukurikiye twirinde kubabaza Imana, twirinde kubabaza imiryango yacu kuko navuze ubu ushobora gukora ikintu nabivuze bakatira burundu abana ntibabe bakize, kurya kwabo biragoranye, kwambara kwabo biragoranye, hari n'abana bagera bakajya mu muhanda babuza ubuzima, umugore akaba yashaka undi mugabo hari naho mperutse kumva ikinyamakuru kimwe kibitangaza mu Rwanda hano ahantu umugore yataye abana n'umugabo arabatumwa aragenda abana basigara mu nzu ari bane bonyine, bagaragaje ubuzima babayeho, bari kuzira iki? Icyaha cya se cyangwa icya nyina. none se ibyo ngibyo tukavuga ko bwari Imana iba iri kubikora se? Oya, ahangaha icyo nasubizaga nuko kuvuga ngo mpora abana gukina kwa basi navuga ko ntago ari ukubarimbura byo kuribuka ku munsi w'imperuka. Ni ibihano duhura nabyo mu isi, ni ingorane duhura nazo mwizo impamvu nazo zirangiro none bikazana akaga no kumenya n'Imana avuga iti bizagira ingaruka. Ibi bintu muri gukora ni bikomeza bizagira ingaruka ubuvivi bwanyu iki kintu. None urumva abana bahabu Ahabu yabikotangiye ibyo gusenga ibigirwamana ari mutoya 70 atarababyara, ariko n'abandi abyaye bahura n'ingorane z'icyacyase. Ntabwo rero Imana avuga ko izabarimbura ku munsi w'imperuka mu guhana abantu, yababwiraga ko birajya bigenda bigira ingaruka ubuzima kubuzukuruza. Niho uzi ijambo bita karande, uzategura content ya karande, ijambo karande n'abantu benshi barivuga ntibazi ryari ryo. Bura karande nyinshi ni nk'uko nyine zituruka kuri kanaka wa kera, ibintu yakoze barabyinjira mu bamukomotseho, uzana umunsi abantu biri kugira bigeraho, ariko kubera Imana yari yabagiraga inama iti nimureke kubyikubita imbere mwimbabaza murundagira ntabwo mwawukira bizatera ingorane ryo kubuzukuruza abantu. Ariko hirya muri Ezekiel 10:20 havuga ngo icyaha cy'umunyabyaha kizaba kuri we, umwana ntazazira icyaha cya se, ubwo aho n'iryari ni mu guhana. Wagusimira ubwo urumva ko aho ngaho noneho wazavuguruza rya jambo ntabwo arivuguruza kuko Imana avugaga bwa buzima bwo mu isi navuze, aha ngaha haravuga ubwo mu ijuru navuze, ubwo munsi w'imperuka. Uwo ninde wabivugaga? Umuhanuzi Ezekiel, ariko Imana imukoresha nk'uko Imana amukoreramo. Ubwo rero Imana yakoraga muri Ezekiel contradiction, aho ngaho urumva birivuguruzanya. Impamvu ngo kwita vuguruzanya hano ibyo Imana yavugaga no gutegura utuntu tubiri ubuzima bwo mu isi tubamo n'igihano cyo kumunsi imperuka. Bivuze ngo noneho kugira ngo Imana yavugaga dusoza kugira ngo tugere ku musozo turimo turasoza, aho twakwanzura gute? Twakwanzura ko ibyo Imana avugaga hariya, mpamvu yababwira ngo ntimukaramye biriya bishushanyo, kuko kuramya igishushanyo ntabwo ari icyaha cyo ku bantu, ni icyaha cyo hagati umuntu n'Imana. Imana avuga ko bizabateza ingorane n'umwaku n'ingorane kandi imiryango yabo birakomeza kuyibabaza. Hanyuma ubuhanuzi Ezekiel yavuze ni ikigaragaza igihe cyo guhana ko ku munsi w'imperuka, niwo musozo. Kandi biki kongera dusaba tuvuga ngo abadukurikiye cyane cyane abo batumara impaka batubwire bati cyangwa nuko babyumva nabo, si ngombwa ngo narindi mukuri wari uri mukuri, batubwira nabo ko babyumva. Umusozo nuvuga ngo ibyo Imana yavugaga ni ku buzima bw'imibereho isanzwe yo mu isi, ko ibyo dukora bigira ingorane kugera ku bana bacu, ntabwo ari ku gihe cyo guhanwa cyo kujya mu ijuru ku munsi w'imperuka, ntabwo aricyo yavugaga. Reka rero ngushimire, nanjye ndagushimiye, kandi dushimire n'abantu baba badukurikiye bafata umwanya wabo bakadukurikira, ndetse bakumva ibyo tuba turimo kuganira, bagatanga n'ibitekerezo kugira ngo dushobore kumenya ibindi bintu wenda natwe twazanye tukaganiraho, cyangwa bakanatwereka uko babyumva, kuko si ngombwa ko uko umuntu abyumva ariko n'undi abyumva, kandi buri muntu wese aba afite uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo. Abo rero tubashimire, ariko nawe ngushimira cyane kubw'ubusobanuro wenda uduhaye wifashishije Bibiliya, ijambo ry'Imana cyangwa se Bibiliya y'amadini nk'uko njye nkunda kubyivugira. Icyo yita uko ushaka. Urakoze, nawe ndagushimiye, Imana iguhe umugisha, ukomeze kugira umunsi mwiza. Urakoze cyane.